ubukene ubuhemu ishyari n'indwara. Izi ni zimwe mu nzitizi z'iterambere. Reka tubahe ikaze nanone mu kiganiro inzitizi. Nk'uko mumaze kumenyera, ni ikiganiro mugenda mukurikira umunsi ku wundi. Ni ikiganiro kigenda kitwereka ingingo zigiye zitandukanye zatuma abantu bava mu bukene bakajya mu bukire, ndetse n'ikiganiro kigenda kitwereka ibyo tukwiriye kwirinda kugira ngo duhangane n'ibyatuma tutagira icyo tugeraho, cyangwa se duhangane n'ibyago cyangwa n'ibibazo duhora nabyo muri ubu buzima kugira ngo dutere imbere. Uyu munsi rero kumwe n'abatumirwa nk'uko mumaze kumenyera, tugiye kugaruka ku ngingo y'ibiyobyabwenge mu rubyiruko. Ibiyobyabwenge mu rubyiruko ni ikintu gikomeye cyane, aho usanga urubyiruko rutagikora, aho usanga urubyiruko rwibereye mu rwarabaye babize ngarame bibereye aho ngaho, naho ubwenge bwabo bwose bwararundukiye mu biyobyabwenge. Defense dutangira nagira ngo banze tubwire ese ibintu bita ibiyobyabwenge ni ibintu babimeze bite, ese bikora bite ku buryo umuntu atabasha kugira icyo akora kugira ngo abashe gutera imbere. Arakoze David. Areka tubanze ayo magambo tuyacurike, duhere ku rubyiruko tujye ku bwenge, hanyuma tujye ku biyobya. Kuko impamvu tuvuga ko twavuze ngo ziterambere, tukanabyita théorie des 5 méfaits de la société normale, ubundi twanabira tukabona nka 5-in-1, no kuvuga ko ibi bintu biragendana. Kimwe gishobora kiba ari urukurikirane rw'ikindi, kandi byose bikaza bishaka gusenya iterambere. Urubyiruko rero niyo mpamvu bavuga ngo abana ni ukuzuka kwacu. Iyo havuyeho umuzuko twizera, ikindi kintu cyemeza ko umuntu yaciye ahangaha umwana we upfushije umwana wawe, umwana wapfuye mu bitekerezo, ahazaza hawe nawe haba harangiye, ndatekereza ko ruko bimeze. Niba rero urubyiruko ni izo mbaraga z'igihugu, 53% b'urubyiruko bwo no kuvuga ngo turamutse turutakaje, ibi twe turi gukora ni ibyo twerekerewe n'abatubyaye n'abo twakomotseho. Hanyuma rero ibyo batwerekeye uko twitwaye ni byo urumva biranahura n'umuco n'uburere n'ibindi bintu bitandukanye. Aha rero ni ukuvuga ngo turi buze no kuza kugaruka ko nyine ku ruhare rw'umubyeyi mu butuma rurabwira ko rukomeza kukamera neza. Hanyuma rero ubwenge nyine ni icyicaro cy'ibitekerezo. Ibintu byose bibaho by'ingenzi bidutunze bibaho kubera ubwenge. Iyo hari ikintu gikoze ku bwenge rero, ntuteganye ko hari umusaruro wazaboneka, ubwo nyine turi gutinda ku rubyiruko. Ibiyobyabwenge rero, ibiyobyabwenge mu rubyiruko, tumaze kuvuga urubyiruko muri make, ubwenge nabwo twavugaho byinshi, ariko ibiwiyobya ni iki? Ikiyobyabwenge ni ikintu cyose cyinjira mu muntu, ashobora kuba gitewe mu rushinge, ashobora kuba kinyweye, ashobora kuba gihumetse, bishobora kuba gije mu bundi buryo ubwo ari bwo bwose, ariko cyarangiza kikatuma imyitwarire yihinduka. Kuko niyo tuvuze nka masturbation yo kwikinisha ku rubyiruko, buriya iki ni ikiyobyabwenge, kuko imyitwarire irahinduka, bidevia cyangwa se bihindura imyitwarire kamere y'umuntu. Internet, iyo umuntu agize internet addiction, buriya ni ikiyobyabwenge, kubera ko niba ushobora guhamagara umwana ntanakumva aho ugiye kuri internet, icyo gihe buriya nyine ni ikiyobyabwenge. Ibindi bintu bitandukanye birimo urwo rumogi n'ibindi bintu byose banywa, icyo gihe ni ikiyobyabwenge. Ikintu cyose kandi kirengeje arukura 45% kiba ari ikiyobyabwenge. Ahangaha rero bagira uburyo ibiyobyabwenge bagenda bavuga kimwe ku kindi, ariko ikintu cyose kinjiye mu mubiri kigahindura imyitwarire, kigahindura natire y'umuntu, umuntu yakaba yabaho kiba kibaye ikiyobyabwenge, wenda ibyo nibyo umuntu yabanza kuvuga ku biyobyabwenge. Ngira ngo murabyumvise neza, ikintu cyose kibasha kuyobya ubwenge bwawe bukava ku murongo cyangwa se ukava kuri gahunda, icyo kiba ikiyobyabwenge. Rero reka Madamu Saverine atubwire ni gute ibiyobyabwenge bibasha kuba inzitizi y'iterambere mu muryango muri rusange. Yakoze cyane. Nkuko maze kubisobanura, urumva ibiyobyabwenge ni ukuvuga ngo biyobya ubwenge bwakwiye kuba buri ku murongo, buba butekereza, bukora ibigomba gukorwa. Iyo bwayobye ni ukuvuga ngo ubwo ntago umuntu arimo gukora ibikwiriye, ntago arimo gukora ibijyanye n'ibyagakwiye kuba bikorwa. Kugira ngo rero umuntu atere imbere, ni uko abakora ibikwiriye, ni uko abakora ibiri kuri gahunda, ni uko abakora ibyo yatekereje, ibyo yateguye. Ubwo rero ibiyobyabwenge biza nk'inzitizi z'iterambere, kubera yuko umuntu wafashe ibyo biyobyabwenge ntago nyine abakora ibiri ku murongo. Kandi kugira ngo utere imbere ni uko ufite gahunda wakoze, ufite objective, ufite intego y'ibyo ushaka kugeraho, ufite aho ushaka kugera, ufite icyerekezo. Rero nyine iyo ubwenge bwawe butari ku murongo byanga bikunda ntago ushobora gutera imbere.
kwa gutera imbere nuko ufite ubwenge umubiri wawe ukora neza ugendera kuri gahunda rero nuko nabisobanura ibiyobyabwenge ni inzitizi y'iterambere kubera yuko umuntu ubuzima bwe ntago buba bugenda uko bukwiye kugenda. Arakoze cyane Madame Saverine, atubwiye neza buryo ibiyobyabwenge ari inzitizi mu iterambere kandi nkuko namwe mugenda mubibona hirya no hino abantu babaswe n'ibiyobyabwenge usanga nta kintu na kimwe babasha kwikorera, ntacyo babasha kwigereraho kuko icyo bakora ni kimwe n'ugora batekereza aho bakura bya biyobyabwenge nyine bituma babahungaho ugasanga abana babaye abasunga rere n'abantu bahagaze gutyo. Gusa iyo umuntu ahuye mu nzira ukabona we n'uwo wabaswe n'ibiyobyabwenge ubona koko nta bwenge afite, ubwenge bwaragiye, nta kintu na kimwe mubwira ngo akore ngo akwemere gukora. Ubujye ashaka kubaho ni ukubaho abana na babandi basangira ibiyobyabwenge akagenda ahunga babandi bamwe ibitekerezo bizima byatuma atera imbere. Eri defense be n'aba bantu babaswe n'ibiyobyabwenge niki twabafasha, niki twakora kugira ngo tubakure muri biriya bintu baze muri societe noneho bakore bahangane nuko nabo bava mu byo barimo bakaza bagatera imbere. Ntekereza ko ku biyobyabwenge izaba n'ingingo nini tuzagarukaho kenshi tuzazama abatumirwa batandukanye babatanga ubuhamya abandi babiciyemo abagira uruhare mu kubafasha kubisohokamo ingaruka zabyo tunavuze ko tubona ingaruka zabyo tukaza kuza no kubujyanama no kumenya uko abantu batangana amakuru kugira ngo bashobore kubirwanya. Ni ukuvuga ngo ingaruka z'ibiyobyabwenge zo ni nyinshi pe, harimo no guta n'amashuri, harimo abana baterwa inda zitari zateganijwe, ubwo urumva n'ikijya ku nyungu zitateganijwe tuzayitindaho, nitugira ku bana bataye amashuri n'ingaruka zabyo tuzabitindaho kuko niwe gukuzuka kwacu, nibo bazavamo abayobozi b'ejo hazaza, nibo bazavamo abaganga, nibo bazavamo abanyamakuru gutyo. Ingaruka rero zirimo wa mutungo wangirika, uriya muntu afashwe agafungwa acibwa amande, umuryango w'umusuru ukoresheje amafaranga, hanyuma kandi urugomo, gukubita, gukomeretsa, nawe urabyumva nyine ubwenge bwawe kandi nibwo shingiro ry'ubuzima bwacu muri rusange. Yende rero nk'ubujyanama kandi tuzakomeza tubusubiramo, gutangana amakuru ni ibintu by'ingenzi duhereye kuri babandi babinywa n'abana bigana. Babandi babinywa, abana bigana, abandi babashije kubisohokamo ni ubugiyoze aho bagura ibyo biyobyabwenge, aho yabiguze rero ni byiza ko hatungira inzego z'umutekano, ni ubuzi aho biri. Hanyuma rero haza rero gutanga amakuru. Gutanga amakuru ni ikintu gikomeye cyane David, ni uvuga ngo guhuza amakuru hagati y'ababyeyi, abarezi b'abana, abana ubwabo n'inzego z'umutekano. Mu gutanga inama rero harimo kubanza kumva, kubanza b'abana kumva yuko nyine ubwonko bwabo nibwo shingiro ryo kubaho. Iyo hari ikintu kibwangije ahazaza aba yahasenye. Tuzajya tugenda tugaruka kuri ibyo bitandukanye byerekeranye n'ingingo, ibiyobyabwenge byo ni ibikomeye tugomba gutinda kugira ngo tugire umusanzu dutanga. Arakoze cyane Eri Defense. Reka tugaruke kuri Madame Saverine agire icyo atubwira. Ese birashoboka ko umuntu abaswe n'ibiyobyabwenge abasha kubivamo akaza kongera kuba umuntu muzima, ubwenge bwe bugasubira kuri gahunda? Birashoboka ko umuntu wabaswe agaruka ku murongo, kuko nkuko nakomeje mbivuga ibintu byose ni amahitamo y'umuntu yigishijwe agahabwa ubujyanama. Izo mpamvu rero nizo tugomba no kunareba cyane, iyo zikemuwe bituma umuntu ashobora kubyumva, ariko uruhare runini cyane ni urwa nyirabyo. Uwo muntu ufata ibyo biyobyabwenge yagakwiye kuba ari we utera intambwe ya mbere, bitewe n'ubujyanama yahawe, bitewe n'ibibazo yari afite wenda byakemutse cyangwa se byaganiriweho, bigatuma ashobora kwigarura mu murongo. Birashoboka ko abantu bava mu biyobyabwenge. Hari ikintu kimwe gusa kigora bene bariya abantu, yumva atareka ya sosiyete abamo. Reka nkubwire ko igihe cyose utarashyira ubwenge bwawe ku gihe, igihe cyose utaremera gufata umwanzuro wo kureka babandi baba mu biyobyabwenge, bizakugora kubireka. Ariko birashoboka ijana ku ijana nk'uko muzagenda mubyumva, abatanga bamwe tuzabazana bazagenda babwira buryo babibayemo yemwe igihe kirekire, ariko nyuma baza guhinduka. Birashoboka rero ko mwabivamo mukaza tugafatanya kuba ku muryango, mukaza tugafatanya gutera imbere, kuko namwe ubwanyu
hari ibyo mugomba gukora kugira ngo hagira abandi bantu muzafasha gutera imbere. Reka rero dukomeze tuganira kuri kintu ari defense cy'ibyabwenge mu rubyiruko. Ese urubyiruko muri rusange ni gute rubasha kuva ahantu? Ese niki twasaba inzego zibishinzwe, niki twasaba abayobozi kugira ngo nabo bajye badufasha kugira ngo bene bariye abantu babaswe n'ibyabwenge bagaruke, kugira ngo nabo imbaraga zabo zigire icyo zifasha umuryango. Urabaza cyane David, umuntu yabwira buri wese ngo nawe birakureba. Ni nkuko twagira dufite icyapa umuntu cyanditse ngo nawe birakureba. Ni ibiki bindeba kurwanya ibiyobyabwenge? Birasaba ubufatanye rero. Mu nzego zose, mu kazi kose ukora, kubanza kumenya ko ibyo ukora byose yewe umuntu utinyuka ugacuruza ibyo bintu, wibwe ko gushaka ubuzima, yewe umuntu ukingira ikibaba uwo muntu bizagorukaho, wa mwana watwaye inda ikitageze, wa muhungu wabaye ikirara, umuntu aho mu mudugudu wafashwe agafungwa kubera izo mpamvu, ni ukuvuga ngo icya mbere natwe biratureba. Ariko kubivamo ni urugendo. Mubyeyi, murezi wabonye uwo mwana yasomye ku kiyobyabwenge, ni inshuro imwe banza umenye ko ari urugendo. Ikintu cyose ukoze kigashaka gusa n'ikigushimishaho gakeye, ubwonko bwacu buhita bukora umusemburo twita dopamine. Uyu ni umusemburo usa n'utera ibyishimo, ni nk'umusemburo w'ibyishimo. Uyu musemburo rero ukuvuburwa, tuvuge niba wabonye nka telefone nziza ya Samsung, ukavuga ati nkunda Samsung, inshuro yose uyirebye, ubwonko bwawe buhita bukora umusemburo witwa dopamine. Ikindi gihe uzayibwa cyangwa uzayirabukwa, niko bizagenda. Uko niko bigenda rero no kubiyobyabwenge. Umuntu wanyweyeho umwanya byibutse, umwanya bibonye, umwanya nibajije ko ibyo bintu bibaho, uwo mwanya by'ibyabwenge by'ubwoko bwose wabaswe na, reka tuvuge nk'umuntu wabaswe na internet, umwanya atari gukora kuri internet aba yibaza ko hari amakuru yamucitse, akishata ayo makuru nta nakamaro nafite. Umuntu wabaswe na masturbation, kwikinisha, umwanya atari kubikora, icyo gihe ubwo urumva habaye ikibazo. Ba bantu bakora ku buryo bakora ubutaruhuka, buri ibiyobyabwenge ni byinshi, tuzasangamo ibintu byinshi byinshi. Gukora akazi ubudahumeka, ba bantu bamenyereye ubunebwe, abantu bamenyereye ibigare, abantu bamenyereye, tuzasangamo ibintu byinshi. Kigiye rero n'ihandi hasaba ko tubanze tumenye ko ari urugendo. Hato utabona udafatira umwana mu biyobyabwenge uyu munsi, ejo bundi wakumva ko yongeye yakozeho, ukagira ngo ishyano ryakugwiririye. Ari mu rugendo, afite umugambi, ariko ntibihita bishoboka uwo mwanya, kubera ko nyine ya nzira yaciyemo yinjira muri bya bintu niyazacamo abisohokamo. Ni urugendo rero, ufatanye urugendo n'urugendo, ndetse binarashoboka cyane. Ari defense ngira ngo iki kintu kugira ngo ahari kigerweho kandi vuba, nuko twashikariza urubyiruko gukora ama club agiye atandukanye aho ngaho mu midugudu, urubyiruko mukihuza mugakora itsinda ry'urubyiruko, niyo mwashakize naho ni anti drogue cyangwa se itsinda rirwanya ibiyobyabwenge, muhuye muri batatu, muhuye muri bane, mwajya mugira ibiganiro, byaba byiza mugahamagara ababagira inama, ababigisha. Inzego z'ubuyobozi ziri hafi, nzi ko ziteguye kubafasha igihe cyose muzaba mwishyize hamwe. Mugendere icyiza, kuko ngira ngo abayobozi bazaba banezerewe batuje igihe bazi ko mu midugudu yabo nta banywa ibiyobyabwenge bahari. Kuko niba koko nk'urubyiruko imbaraga z'igihugu, Rwanda rw'ejo birunduriye mu biyobyabwenge, urumva umuryango uzahomba, igihugu kizahomba, ndetse nawe ubwawe ubirimo menya ko nta kintu na kimwe uzageraho. Ese abazagukomokaho bazabaho bate? Niba tutishize hamwe ngo turwanye ikiyobyabwenge icyo ari cyo cyose, bizagora abana b'abanyarwanda cyangwa se bizagora abana b'igihugu kugira ngo bazagire icyo bamarira igihugu. Reka rero twegera umusozo, twongere tugire inama uru rubyiruko, byibuze sabe rero tubwire ijambo rimwe, ni iyihe nama ubona yafasha aba bantu kuba babireka ku buryo bwa vuba? Yakoze cyane. Mpereye kuri ku ijambo birabone yavuze rya nawe birakureba, ntago ndi bugire inama urubyiruko, kuko yavuze yuko buri wese biramureba. Ahubwo ndagira inama abanyarwanda, duhereye cyane cyane ku babyeyi b'urwo rubyiruko, kuko buriya ibintu byinshi ushobora no gusanga n'uwo mubyeyi afite ikiyobyabwenge, kandi mu by'ukuri mu muryango niho twigishiriza n'urwo rubyiruko. Abana bacu bakura bareba ibyo dukora mu rugo, hanyuma basohoka bakabikora hanze. Noneho umwana wari uri muri urwo rugo rurimo ibyo biyobyabwenge, hari igihe asohoka nawe akabyigisha na bagenzi be. So nawe birakureba rero, ni ukuvuga ngo mu muryango nk'ababyeyi
tubanze twisuzume twebwe ubwacu nk'ababyeyi. Ni tumara kwisuzuma nk'ababyeyi, dusuzume abana bacu. Buri muntu wese yisuzume, asuzume n'abana be, hanyuma noneho abana bacu basohoka bameze bati: ese ibyo babonye mu rugo ni ibihe? Kuko ibyo babonye mu rugo nibyo bari gusohokana. Iyo babisohokanye hanze rero baragenda bakabyigisha n'abandi. Ni nuko nguko bikwira. Hanyuma noneho ubwo hanze, iyo bageze hanze, niba tuvuga ko twese bitureba, ubwo ni ukuvuga ngo twese twisuzume, tubanze turebe uko tubaho twege mu ngo zacu nk'ababyeyi, turebe uko abana bacu basohoka bameze, hanyuma noneho basohoka iyo bahuye n'abandi bana bigenda gute. Hanyuma nawe birakureba, twese biratureba, urugo rufatanye nirwo ruzatuma ibiyobyabwenge birangira mu gihugu. Nawe birakureba, reka bibe ibya twese, ariko by'umwihariko nsaba ababyeyi ko mufata umwanya wawe kuganiriza abana. Mujye mufata umwanya mu kazi kenshi, mu nshinganyo nyinshi mwa mufite, ariko mufata umwanya mujye mwicara n'abana muganire, kuko iki kintu ni ikintu gikomeye cyane, kirandeba nawe kirakureba, kugira ngo duhangane n'ibiyobyabwenge, bityo dutere imbere twese hamwe dufatanishe. Imana ikomeze bagire neza ikiganiro cyo, nawe utaha. Bye bye.